Reka rero uyu munsi tuvuge ku bijyanye na public transport, turebe urugamba rura yatangije rwo guhangana n'abantu biba abagenzi ku biciro by'amafaranga cyangwa se amatike. Tuributsa abatwara abantu mu buryo bwa rusange ko bibujijwe kwishyuza abagenzi amafaranga arenze ibiciro by'ingendo byashyizweho na rura. Icyo bita ngo ibiciro by'ingendo byashyizweho na rura ni ibihe barimo kuvuga? Ibiciro by'ingendo ubu ngubu dufite byashyizweho na rura, babishyizeho mu mwaka w'2020 bagiye bagabanyamo igihugu cyo bitse koridoro. Ni ukuvuga ngo koridoro ni mu Kinyarwanda tugenekereje twabyita ibyerekezo. Igaseke rero ugomba kwishyura amafaranga 590. Wagera mu Rukomo ukishyura 1030. Uvuye Kiramuruzi ugera Kiziguro we yishyura ngahe? Ni amafaranga 150. Uvuye Kiramuruzi rwa Gitima ni amafaranga 320. Kimwe no kuvuye Muhanga ugera i Nyanza ari 820, naho nta kwibeshya. Iyo uvuye Nyanza cyangwa se dufate Ruhango, niba uvuye Ruhango werekeza i Nyanza ni amafaranga 380. Nuva Ruhango ugera Gasarenda aho ni muri Nyamagabe urishyura amafaranga 2000. Niba uvuye Nyabugogo ugera Nyarusange ni amafaranga 1300. Iyo uvuye Muhanga ugera Nyarusange ni amafaranga 310. Kuva i Kamembe ujya Bugarama bishyura 1500 nta na tiki. Iyo bamenye ko rura irimo, baha umugenzi uvuye kuri Simerwa ajya Kamembe tike y'5, bayanditseho ko aturutse nyirango ni Nyakabungo. Katwongere tubasuhuze bakunzi ba Rising Engineer 2020 aho maherereye hose. Turashuje ari ku butaka bw'u Rwanda, dushuje bari mu mujyi wa Kigali, ariko reka dusuze n'abari mu ntara y'Uburasirazuba. Twizere ko mwaramutse neza. Amajyepfo mumeze mute? Bantu bari mu karere ka Ruhango, Gisagara mumeze mute? Inyanza bwakiye amahoro. Uyu munsi rero hanze y'u Rwanda reka dusuhuze abakunzi bacu bari mu Budage ndetse n'abari Maputo. Mwese mwaramutse mute? Twizere ko mumeze neza. Reka rero uyu munsi tuvuge ku bijyanye na public transport, turebe urugamba rura yatangije rwo guhangana n'abantu biba abagenzi ku biciro by'amafaranga cyangwa se amatike. Rura rero yasohoye muri iyi minsi, yasohoye itangazo ryagaragaye kuri Twitter ya rura, rigaragara kuri Instagram, rigaragara kuri Facebook. Nuvuga ngo uburyo bwose rura ikoresha muri public communication bwagaragayeho iri tangazo rivuga ngo tuributsa abatwara abantu mu buryo bwa rusange ko bibujijwe kwishyuza abagenzi amafaranga arenze ibiciro by'ingendo byashyizweho na rura. Abahura n'iki kibazo baduhamagara ku mirongo yacu ya telefoni itishyurwa 39 cyangwa se 22 zino bita hotline. Ahangaha iyo uhamagaye ntacyo wishyuzwa. Rura rero yatanze iri tangazo, bivuze ko hashobora kuba hari ikibazo, kuko rura yavuze ngo tuributsa, bivuze ngo ntago ari ubwa mbere babikoze. Barimo baributsa abantu yuko guca abantu amafaranga menshi adahwanye n'igiciro bakaba bishyura ari amakosa ahanwa n'amategeko. Hanyuma bakaba badusaba natwe kuba twatanga amakuru kuri uriya murongo utishyurwa. Ariko se ubundi ikibazo giteye gite? Reka tuze tugisesengure, tukibe mu mizi, tubabwire uko ibintu bihagaze. Turababwira ngo ubusanzwe tarifu za rura barimo kuvuga cyo bita ngo ibiciro by'ingendo byizwe na rura ni ibihe barimo kuvuga. Hanyuma rero turebe ngo ko batubwiye guhamagara kuri murongo 3988 cyangwa se 22. Ubundi abantu bo barimo bati icyo nakubwira nuko rero iri tangazo rimaze gusohoka, abantu bahise bagira reaction zitandukanye, cyane cyane abantu bakoresha imodoka rusange zitwara abantu bajya mu ntara, bahise bandika ari benshi. Turagenda turebe muri commentaire batanze cyangwa se ibitekerezo bahaye rura, tukubwiremo bimwe muri byo, dufatanya no kugenda dusesengura gake gake turebe ko ikibazo giteye.
Reka rero duhere kuri iki kintu cyitwa ibiciro by'ingendo bya rura. Rura yashyizeho ibiciro by'ingendo, yabishyizeho gute, bimeze gute? Ibiciro by'ingendo ubu ngubu dufite byashyizweho na rura, babishyizeho mu mwaka wa 2020. Ibi ni ibiciro byo bise intercity public transport services, nuvuga ngo ni ibiciro by'ingendo zihuza imijyi cyangwa se zihuza uturere, tubyise gutyo, ariko intercity ni ibihuza imijyi. Icyo rero rura yakoze cyambere nuko bagiye bagabanyamo igihugu cyo bitse koridoro. Nuvuga ngo koridoro ni mu Kinyarwanda tugenekereje twabyita ibyerekezo. Naho bati mu cyerekezo iki niki koridoro iyi ni. Nko koridoro ya mbere cyo bita corridor 1 cyangwa se icyerekezo cya mbere ni Nyabugogo Gicumbi. Nyabugogo Gicumbi rero bagenda bakwereka ngo hagati yo kuva Nyabugogo kugera Igicumbi mu mujyi muri gare harimo stations zingahe, na ahantu hangahe imodoka zishobora guhagarara, hazwi na rura kandi hashyiriweho igiciro. Iyo rero urimo hagati aho ngaho ugomba kwishyura ayo mafaranga atarenze ayashyizweho. Bivuze ngo ahantu hambere rura yashyizeho guhagarara uvuye Nyabugogo werekera Igicumbi nahitwa Igaseke. Igaseke rero ugomba kwishyura amafaranga 590. Wagera mu Rukomo ukishyura 1030. Wajya ugiye Gatuna ukishyura 1640, ariko waba ugiye Igicumbi hariya muri gare cyangwa se Igicumbi mu mujyi ukishyura 1160. Ngira ngo ibi ngibi byumve neza. Bisobanuye ngo niba uhagurutse Nyabugogo ukatishije tike yerekera Gicumbi ariko utari burenge Gaseke, uba kwishyura amafaranga 590. Niba utari burenge mu Rukomo ariko warenze Gaseke urishyura amafaranga 1030. Niba uri burenge mu Rukomo werekeza Gatuna urishyura amafaranga 1640. Ariko niba uri burenge mu Rukomo ugiye Igicumbi mu mujyi urishyura amafaranga 1160. Turaza kukubwira rero uko ibintu bigenda bikorwa, aho rwabyiruka dutanze kuri koridoro imwe, ariko rura ifite koridoro nyinshi. Koridoro ya kabiri Nyabugogo Kayonza Nyagatare. Nuvuga ngo uvuye Nyabugogo ujya Ikayonza na amafaranga 1580. Bivuze ngo igihe uri hagati Nyabugogo na Kayonza wakatishije imodoka ijya Ikayonza urishyura amafaranga 1580 aho wabugarukira hose mu nzira mo hagati aho ngaho, ariko ntabwo ushobora kuyarenza. Niba ugiye Nyabugogo Kiramuruzi, uvuye Nyabugogo uri bugere Kiramuruzi, uvuga ngo uvuye Nyabugogo ariko uri burenge Ikayonza urishyura amafaranga 2100. Niba uri burenge Kiramuruzi ukagera Ikiziguro ni 2200. Ariko ntago ari aho bihagararira gusa, kuko rura yabikoze neza, yashyizemo detaye. Niba utegeye kuri cya cyapa cyo hagati uvuye Kiramuruzi ugera Kiziguro we yishyura ngahe, ni amafaranga 150. Uvuye Kiramuruzi rwa Gitima ni amafaranga 320. Numva harimo detaye nyinshi cyane. Niba uvuye rwa Gitima ujya Kabarore ni amafaranga 170. Rwa Gitima Gabiro ni 340. Iyo yari ya koridoro yakangahe, ni koridoro ya kabiri. Hagiye harimo utuntu twinshi wishyuriramo. Koridoro ya gatatu iva Nyabugogo igafata Rwamagana werekera ku Rusumo. Bivuze ngo iyo uvuye Nyabugogo ukagera i Nyagasambu utarenga Nyagasambu wishyura amafaranga 810. Wagera Rwamagana ukishyura 1260. Ariko iyo utageye i Rwamagana ukafata Rwamagana Ngoma na amafaranga 1030. Rwamagana Gatore ni 1560. Ntabwo ugomba kurenza ayo mafaranga. Kimwe nuko Ngoma Gatore ni 530. Ibyo ni ibintu biba bigaragara rura ibara gitanga detaye zihagije ku buryo uwakora ikosa atavuga ngo ntiyarabizi cyangwa se ngo byaro kwibeshya yaba bikoze nkana. Koridoro ya kane ni Nyabugogo Bugesera Zaza. Bivuze ngo uvuye Nyabugogo, uvuye Nyanza ya Kicukiro ukagera Nyamata na amafaranga 520. Impamvu bashyizeho Nyanza nuko i Nyanza hari gare y'abantu berekera muri kiriya cyerekezo cya Bugesera. Ubu ni imodoka bazifatira. Kuva Nyabugogo kugera Nyanza ni city transport, no kugenda muri transport yo mu mujyi.
ariko hariho n'andi madetaye menshi. ubona ko Nyamataramiro ni amafaranga 840. uramutse wishyujwe arenga ayo ngayo nibyo rura ikubwira, baba barengeje igiciro. iyo uvuye Nyamata ukagera Busoro ni amafaranga 830, byose birahari. iyo uvuye Busoro ukajya i Huye naho hari umuhanda wo mu majyepfo, ni amafaranga 1620. koridoro ya gatanu Nyabugogo, Muhanga, Huye, Kamembe cyangwa se abandi bita i Rusizi. iyi koridoro nayo ifite igiciro cyayo. ubona yuko uvuye Nyabugogo ukagera i Muhanga ni amafaranga 1030. Ibi ni ibintu byumvikana cyane. Nyabugogo Nyanza ni amafaranga 1540. nta kwibeshya. iyo uvuye i Muhanga uhagurutse i Muhanga ujya mu Ruhango ni amafaranga 530. kimwe nuko uvuye Muhanga ugera i Nyanza ari 820, naho nta kwibeshya. iyo uvuye Nyanza cyangwa se dufate Ruhango, niba uvuye Ruhango werekeza i Nyanza ni amafaranga 380. nuva Ruhango ugera Gasarenda, aho ni muri Nyamagabe, urishyura amafaranga 2000. ibiciro birahari, rura yatanze detaye zihagije. hariho koridoro nyinshi. koridoro ya Nyabugogo, Muhanga, Karongi. urumva iyo ugeze i Muhanga haba hari kuba wakomeza ugana Huye cyangwa se ukaba wadeviya aho ugafata umuhanda uca Karongi, naho harimo ibiciro byabo. ahantu bita Nyarusange, niba uvuye Nyabugogo ugera Nyarusange ni amafaranga 1300. wivuze ko no kuva Nyarusange ugera Nyabugogo batakaye barenze amafaranga 1300. ibyo bintu byumvikana. iyo uvuye Muhanga ugera Nyarusange ni amafaranga 310. ariko se ubu ngubu barishyuza angahe? ari byo byatumye rura itanga ririya tangazo. kuva Muhanga ugera Nyarusange ubu taxi wajya muri yose ni amafaranga 1000. ni ibintu bizwi. bivuze ngo ntabwo ibiciro rura yashyizeho abantu barimo kubyubahiriza. turaza kugenda tubibona dukurikije komanteri abantu bagiye baduha, abantu bagiye batanga komanteri, abantu bagiye bahereza rura. iriya yari koridoro ya gatandatu. koridoro ya karindwi iva Nyabugogo, Muhanga, Ngororero, Rubavu. iyi ngiyi ni Nyabugogo, Muhanga, Ngororero, Rubavu, ariyo ica ubuciye ku Mukamira. kuko hari uburyo bubiri bwa Nyabugogo ujya i Rubavu. ushobora kuva i Nyabugogo ugaca Musanze, ugaca Mukamira, ukajya i Rubavu, cyangwa se ukaba waca Nyabugogo ugaca Muhanga, ugaca Ngororero, ugafata Mukamira, hanyuma ukajya Rubavu. iyi ni koridoro ya karindwi, nayo ifite ibiciro byayo. iyo uvuye Nyabugogo ugera i Buringa urugero ni amafaranga 1360. ariko se ubu ngubu Nyabugogo waba wishyura angahe? ibi nibyo byatumye haboneka ririya tangazo. ugera Kabaya ni 2560. ntabwo wakaba urenza ayo mafaranga. hari koridoro rero ya munani. koridoro ya munani ni Nyabugogo, Musanze, Rubavu. Nyabugogo rero Base ni 1000 n'amafaranga 90. ni ibintu bigaragara kuri tarifu ya rura. hanyuma n'ahandi bigiye biriho. Musanze Byangabo ni amafaranga 350. abariyo mutubwire ngo barimo barabishyuza angahe, muhamagare rura muyibwire ko urimo kugenda. Rubavu Kabuhanga ni amafaranga 1000. ubwo uyarenza abarimo akora iki? abarimo yiba. koridoro ya 9 ni Rubavu, Karongi, Kamembe. ubona ko kuva Rubavu ugera mu Gakeri ni 810. wava Rubavu ugera Gishyita ni 2850. urabona byose baba babiteganyije, nta kintu cyakabaye kirimo kigaragara nkaho gitunguranye, ahubwo gisigaye no kubahiriza amabwiriza. Nkuko tubonye rero tubonye ko rura yashyizeho koridoro, ifite koridoro 9, ibyerekezo 9, kandi buri cyerekezo kigiye kiriho tarifu. noneho buri hantu hose aho ugeze, aho uhagaze hose, niba uvuye ku cyapa ugera ku kindi kiri muri icyo cyerekezo kiri kuri iyo koridoro, ruragishyiraho igiciro ntarengwa cy'amafaranga abagenzi bagomba kwishyura. niyo mpamvu rura ivuga yuko ngo tuributsa abatwara abantu mu buryo bwa rusange, public transport, hano uvuga ngo muri taxi, minibus cyangwa se bus cyangwa se coaster, ko bibujijwe kwishyuza abagenzi amafaranga arenze ibiciro byashyizweho na rura. uzanira kuri aya mabwiriza azabihanirwa. bivuze ngo hari ibihano biteganyijwe n'amategeko byo guhana abantu barengeje kuri iki giciro. banaduha n'imirongo duhamagaraho. reka rero tuze twumve abagenzi
iri tangazo rya rura baryakiriye bati? Reka tuhere kuri vuga y'abagabo Pros. Uyu nguyu yanditse ati utishyuye ibihumbi 8 ntiwava i Rubavu umunsi wari wo wose, kandi tike ntigurirwa muri ofisi. Barazikata bakaziha abakarasi, bakaba aribo bazigurisha. Utayigura rwose ubwo ntiwagenda, kuko kwinjira muri ofisi haba hari akavuyo. Ubutumwa bwavuga y'abagabo rero buvuga 8,000 burimo ikibazo. Ntabwo vuga y'abagabo yatubwiye ngo utishyuye 8,000 urava he ujya hehe. Ubwo koridoro yagaragaje ko ifite ibyapa. Koridoro ya Rubavu twonye ko inafite hariho koridoro ebyiri zitandukanye. Hari koridoro iva Rubavu igaca Musanze ijya Kigali, hari nica Ngororero Mukamira. Wowe ikoridoro uvuga ni ukunyura hehe, ubugiye he wundi ubugarukire hehe? Ni ukuva Musanze, ni ukuva Rubavu ugana hehe? Ahangaha nawe ukwiye gusobanura. Ariko ikintu kirimo gikomeye muri iyi message yavuga y'abagabo no ikibivuga ngo tike ntushobora gusanga tike muri office, ntushobora kugura tike muri office. Tike barazikata bakaziha abantu biswe abakarasi. Noneho abakarasi bakaba aribo bagira gute bazigurisha. Iki ni ikintu ubwo rura ndakekera message, kandi koko rura message yayibonye. Noneho witwa ngo Sindayiheba Samu isabwira rura ati rwose iyaba byashobokaga umukozi wa rura akigira umugenzi agatega imodoka yavuze hano sinshatse kuyisubiramo, iva Kamembe ijya Bugarama akirebera. None uyu nguyu we Sindayiheba Samu arasobanuye, avuze ko ari Bugarama hehe, Bugarama Kamembe Bugarama. Kuva Kamembe ujya Bugarama bishyura 1,500 nta na tike. Nuvuga ngo abangabo nta na tike batanga. Noneho winjira mu modoka nta na tike baguhereza, ukinjiramo ukagenda. Iyo bamenye ko rura irimo, baha umugenzi uvuye kuri Simerwa ajya Kamembe tike y'5 bayanditseho ko aturutse nyirango ni Nyakabungo. Urumva yuko ahangaha ni trick. Nuvuga ngo bakareba extremité za koridoro z'urugendo, noneho bakaguha tike ndende ishoboka kugira ngo rura bayibeshye, babamenye ko ngo rura iri mu muhanda. Bivuze ngo rero itekinike uno mugenzi arimo kuvuga, aravuga ati iyaba rura abakozi bayo babambikaga nkaho ari abagenzi, akaza bakamuca amafaranga akishyura akajya mu modoka, noneho akagenda areba ibintu byo gukorwa mu rugendo kugira ngo aya matrick yose barimo gukoresha bayakuremo. Reka twumve Jean Pierre Manirafasha we icyo bivuzeho. Yavuze ati hano mu karere ka Kayonza, cyane cyane kuva Kayonza Kiramuruzi, iyi modoka zabuze dutanga 1,000, kandi ubusanzwe ngira ngo ashaka ko usanzwe ari 500. Reka tujye kuri ya tarifu turebe Kayonza Kiramuruzi ngo abantu bishyura angahe. Nuvuga ngo tugiye kwanda dushake koridoro ni koridoro Nyabugogo Kayonza Nyagatare. Nuvuga ngo Kayonza Kiramuruzi byara amafaranga 320. Niko tarifu ya rura irimo kuvuga 320. Ariko Jean Pierre Manirafasha avuze yuko baba bishyuza angahe 1,000. Uvuye kuri 320 ukagera ku 1,000 n'amafaranga menshi. None se ko baduca menshi bakaduhana tike igaragaza ko tujya kure kandi tugarukira hafi, twabiburana gute? Ubundi tubahamagaye nyiri modoka akavuga ko umugenzi aho yamubwiye ariho yamukatiye, byagenda gute ko nta yindi gihamya? Keretse namwe mubyigenzuriye Kigali Kiramuruzi. Arakoze cyane Jean Pierre ubutumwa bwe burimo ibintu bibiri hano. Burimo yuko icyambere cyo tike barabahenda, babaca 1,000 ahantu hagendaga amafaranga 320. Icyakare bakababwira yuko ngo baguha tike yuko ujya kure. Nuba ngo ntabwo baguha tike yuko ugiye Kiramuruzi, oya baguha tike yuko ugiye kure. Niba uvuye Kayonza, reka tureba ahantu h'1,000. Kayonza Kabarore ni 950, Kayonza Gabiro ni 1,120. Bivuze ngo bashobora kukwishyuza ushobora kuba ugiye Kiramuruzi bo bakakwishyuza Kayonza Gabiro bakaguha tike y'1,000, cyangwa se bakwishyuza Kayonza Kabarore ariko ugiye hehe, ugiye Kiramuruzi, cyangwa ugiye ati nta tike yaho ngaho irimo. Urumva nicyo shaka kuvuga. Nakavuga ati gose waburana ushingiye kuki ko nta yindi gihamya uba ufite.
urumva ubu ni ubutumwa abagenzi barimo guha rura. Ubona ko message ya rura mu by'ukuri yakoze ikintu cyiza, kuba bashyize hanze iriya tangazo byatumye abantu babwira rura akababaro kabo ndetse n'uko ibintu bikorwa. Uwitwa Niyongombwa Modeste yavuze ati yewe mukemura ibibazo naho guhamagara ntacyo bimaze. Uragera kuri agence ngo nta tike zashize, ariko nyuma hakaza abantu bazifite bakubye kabiri igiciro gisanzwe. Nakumiro pe. Ubutumwa bwa Modeste burasobanura yuko niyo wahamagara utabona evidence, kuko wageze kuri agence bakubwira ngo tike zashize, noneho wakata hanze gatoya ugasanga hari umuntu urimo uzitemberana azifite mu mufuka arimo kugurisha igiciro gikubye kabiri. Nuba ngo bakasebo tike nyayo ifite igiciro gihuye koko na tarifu ya rura. Noneho barangiza hakaba hari undi muntu uzifite ku ruhande, nyako undi ababajije mbere bise umukarasi, noneho bakaba bazigurisha igiciro gikubye kabiri, kandi akaguhatike koko iri igiciro nyacyo. Bivuze ngo nubwo waburana ntacyo byatanga. Wita Tuyishimire Eric yavuze ati ngewe negeze kubahamagara mbaha amakuru y'umushoferi watwishyuje amafaranga menshi. Ibaze kuva Kamonyi Kigali ukishyura 2,000, umuturage aho kugira ngo arare ku nzira akayatanga. Ariko turaharenganira, mujye mudufasha mu bahane, kuko iyo tubahaye amakuru kuri uwo muntu ntahanwe birababaza. Iyi message Eric reka dusesengure neza, irimo ibintu bitandukanye. Icyambere atubwira yuko kuva Kamonyi ujya Kigali wishyura 2,000. Katonze turebe kuri tarifu ya rura ngo Kamonyi, ubwo ahangaha ni ya koridoru iva Nyabugogo igaca hehe, igaca i Muhanga. Aha ni koridoru ya turebe koridoru ya 5 Nyabugogo Muhanga Huye Kamembe. Baratubwira yuko kuva Nyabugogo ugera i Muhanga ari amafaranga 1,030. Bisobanuye ngo umuntu wese uri muri urwo rugendo ruri hagati ya Nyabugogo na Muhanga azishyura amafaranga 1,030. Ubwo biravuze ngo nugiye Kamonyi asabwa kwishyura amafaranga 1,030, kuko niyo tarifu, nta yindi breakdown irimo hagati aho ngaho. Bisobanuye iki rero? Bisobanuye ngo ibyo umuvandimwe Eric yarabajije nibyo, ntago yakabishyura amafaranga 2,000, yakabishyura amafaranga 1,030. Umuturage rero kugira ngo arare ku nzira, urumva bivuze ko harimo ikintu cyuko umuntu ababona yuko n'andi mahitamo afite, imodoka yayibuze burundu. Nuvuga ngo bana abantu bishyuza nabo baprofita yuko imodoka zabaye nkeya bagaca amafaranga menshi, ngo aremera akayatanga. Reka turebe rero message ya Ntawukuri Ryayo. Witwa Ntawukuri Ryayo yandikiye rura arababwira ati public transport iri ibibazo byinshi. Icyambere, amatike asigaye agurishwa n'abakarasi bongereye ibiciro. Ikibazo cy'abakarasi murumva ko gikomeje kugarukamo. Abantu bitwa abakarasi ni bantu ki, ariko bongereye ibiciro. Icyakabiri ngo gukerereza abagenzi. Express agencies ntizubahiriza amasaha yanditse kuri tike. Ikintu cyo gukereza abagenzi nacyo Ntawukuri Ryayo ubona yuko cyaramuzonze. Icya gatatu ngo zihagarara ahantu henshi, izo nizo bise express. Okay, reka dusesengure rero ubutumwa bw'umuvandimwe Ntawukuri Ryayo. Icyambere aravuga nawe abakarasi. Abantu twa abakarasi bakomeje kugarukwaho cyane. Abakarasi ni abantu bahundi batari muri system ya transport. Nubango muri transport turabonamo agence ifite abakozi, ifite umushoferi n'abantu bayobora abagenzi niba bahari. None ariko hakarano witwa abakarasi n'abantu baba bari muri gare badafite company nimwe bakorera, utamenya ngo bakorera he. None bavuga ko abantu rero aribo bongera ibiciro. Ibi ntabwo bishoboka. Ntabwo umukarasi ashobora gushyiraho igiciro, kuko umukarasi ntabwo ariwe bishyura agence. Nugera nka Nyabugogo uzasangamo iki kibazo. Abakarasi Nyabugogo ni benshi cyane. Nuvuga ngo umuntu ashobora kugera muri gare akishyura aya mafaranga, ariko yishyuye umukarasi ntabwo yishyuye agence. Ni ukuvuga ngo abakarasi iyo ubishyuye amafaranga ntabwo uba yishyuye agence, ntabwo uba yishyuye agence turimo kuvuga. Sibyo Mr. Ntawukuri Ryayo. Ahubwo wajya ugenda wishyure ku modoka, noneho uba uvuga uti imodoka yanciye amafaranga. Ariko nkuko bagenzi babivuze bwa mbere, abakarasi bafite indi tekinike bakoresha. Nuvuga ngo babumvikanye na nyiri imodoka,
wahagera ukishyura ndetse ukishyura n'umukarasi. Nimujya Nyabugogo muzabibona yuko hari amafaranga bishyura nyiri imodoka, hakaba nayo wishyura umuntu ngo wakuyoboye aho imodoka iri. Iki ngiki tuzakigarukaho neza kuko muri gare nka Nyabugogo harimo radiyo yakaba iyobora abantu, ariko ibyo ikora ntawe bihuriye n'icyatumye zijyaho. Ziba zibereye mu miziki ndetse n'ibindi biganiro, ntiziyobore abantu. Hanyuma ikindi bakavuga ni ugukerereza abagenzi. Gukerereza abagenzi ntabwo ari byiza. Iyo ufite tike uba ugomba kwinjira mu modoka yawe ukajya, ariko ntabwo atubwiye ngo ni iyihe agence ikereza abagenzi, ndetse wenda tutari no kuyivuga nuko ntawahamya ko ibyo avuze ari byo, ariko urumva ukabona ko ntabwo ari keza abantu bakora public transport, namwe mwikubite agashyi. Ikindi nuko bavuga ngo zihagarara ahantu henshi. Ni ukuvuga ngo twabonye yuko icyo bise koridoro cyangwa se icyerekezo kiba kirimo ibyapa bizwi, kereka niba bahagarara aharenze biriya byapa rura yashyizeho. Igihe byaba ari ikindi kibazo, bakahagarara bashaka abantu, atari uguhagarara basiga umuntu uvuyemo, ibyo rura nabyo yazabikurikirana. Reka dusoreze ku butumwa bwa Adeodatus. Adeodatus aravuga ati niba ngeze gare saa 5 nkabwirwa ko tike ihari ari iyejo, nuvuga ngo ku munsi ukurikiyeho nasohoka ngahura n'uzifite za saa 5:30 nk'icumi akanca double tike ampaye ntiyanditseho amazina yanjye, ayikatira nde? Ese nimwishyura mu ntoki ndahamagara ndenganurwe nte? Hari ikibazo gikomeye, mujye kuri ground. Arakoze cyane Adeodatus. Adeodatus na avuzemo ikintu gikomeye cya time. Ugeze muri gare saa 5 z'amanywa bakubwiye ko tike zarangiye, izihari ari izejo. Ubwo aho ngaho uri kuri office, uri kuri biro aho bakatira amatike, ariko wasohoka gatoya muri metero nke cyane ugasanga ari umuntu ufite amatike igiciro gikubye kabiri. Dufata urugero, uvuye Nyabugogo ugiye Muhanga, ugomba kwishyura amafaranga 130. Ugeze muri office ya agence avuga ati tike zashize. Usohotse hanze gatoya cyangwa ari umuntu yifite arimo yigurisha 2,000 cyangwa se 2,500 cyangwa se 500. Icyo gihe iyo tike abantu kuko babona yuko bakeneye kugenda kandi bakubwiye ngo tike sigaye nizejo, abaremera bakazishyura. Nicyo Adeodatus arimo kuvuga. Iki kibazo rero ngo gikemuke birasaba iki? Tumaze kumva ibintu byinshi cyane, reka natwe tugaruke dukore ubusesenguzi turebe ngo mu by'ukuri byagenda gute. Icya mbere nuko tumaze kubona yuko rura yo irimira yatangiye gukora akazi kayo. Irimira twibutsa yuko igiciro tugomba kugenderaho ntarengwa ari icyashyizweho, ikaduhana nimero yo guhamagara. Ariko nkuko nabivuze hari ibintu bibiri. Ese iyo uhamagaye rura ikora iki? Iyo wahamagaye baraza koko wa muntu gukoreye amakosa? Icyo ni icya kabiri. Baravuga barifuza yuko abakozi barura bava muri office bakaza kuri ground nkuko babivuze, akaza yigeze umugenzi akinjira muri ya modoka, hanyuma nawe akayijyamo bakamuca ya mafaranga, noneho akabonye testimony, akabonye gihamya, akabonye igihanga cyo gukoreraho cyo kuri wa muntu koko urimo kugira gute, urimo guhenda abagenzi. Urumva ngaho ubonye ikimenyetso gifatika rwose, uvuga uti abantu barimo barahenda abantu, nanjye nabyibone. Iki gihe ntago azaguhakanya. Cya gatatu ubwo twumvise abantu bitwa abakarasi. Abakarasi baba bafite amatike, amagence akata amatike bakayamaramo mu mashini, bakayabika ku ruhande, bakayaha abantu barimo kugenda bayatemberana, noneho wagera bakaguca double. Ese na agence bikora cyangwa se n'abantu binjiriye systeme baza bagakora ibyo bintu, bakagura amatike bihinduye abagenzi, bamara kugera hanze bakayacuruza. Iki ni ikibazo gikomeye cyane. Ikindi twabonye agence zikuba kabiri igiciro, ariko zikaguhatike ndetse ko ugiye kure. Kubera ko twanya ko koridoro ifite ahantu henshi abantu bagenda bahagarara, noneho ujya guhitike hahandi uri buhagarare bakaguhatike ya kure, noneho ku buryo rura niza mu muhanda nabyo bari yatariwe uyu muntu niyo yatubwiye umushoferi ati ngewe ntabwo nkata amatike yakasitiye kuri office, ubwo aho yavuze niho bamuhaye. Ariko ibi ngibyo byose nkeka ko umugenzi bashije gutanga ubuhamya bwe babwumva. Tujye tujyana natwe rero ikibazo, baduhaye nimero yo guhamagara, abantu ntabwo bari buhamagare, n'abahamagaye no guhamagara bakuba ati noneho ubugeze hehe tuze tugufashe. Bagira umuntu agatinya gutanga ubuhamya bwe, ndakeka ko abantu uko barimo kubyandika basabwa gutanga ubuhamya babikora, ikibazo kikakemuka, rwose ibintu bikajya ruhande. Hanyuma rero
ikigaragara cyo niba ahantu hose barimo bakuba kabiri gatatu ibiciro, ubwo nta kibazo gihari. Ese iyi tarifu ko ari yo muri 2020 yaba ikiri applicable aho ibihe bigeze? Ubwo RURA nayo idufashe, nayo idusobanurire uko ikibazo giteye. Murakoze cyane rero, mbona yuko nuko byagenze. RURA yagaragaje aho ihagaze, ariko n'abagenzi nabo bayigaragarije nabo uko babona ibintu. Nagira ngo nshimire leta yacu, leta y'u Rwanda, ko yahaye abanyarwanda uburyo butandukanye bwo kwisanzura mu gutanga ibitekerezo. Ubona yuko RURA yashyize hanze iri tangazo, ariko abantu bahita bajyaho nabo barandika, kandi RURA icyo nayishimiye nayo irimo irajyaho igasubiza kuri buri kintu umuntu yanditse, irajyaho igasubiza. Ariko tuzayishimira birenzeho iramutse noneho tuyibonye irimo ishyira mu bikorwa ibi byifuzo by'abagenzi, nko kuba bajya kuri tere bakurikirana ibintu, tukumva ko hari abantu bahaniwe aya makosa barimo gukora, ubundi ibintu byose bigakemuka, uwarenganye akarenganurwa. Hanyuma rero aba ba agence za transport namwe reka tubasabe nimwubahirize ibiciro. Niba aricyo mubona kitagenda neza, kidashoboka, nimwegere RURA muyibwire muti igiciro ntabwo bishoboka kubera ABCD, mugaragaze impamvu iyi tarifu babahaye mutayishobora, no mubiganireho, niba ngombwa tarifu ibe revised, cyangwa se hajyaho ubundi buryo katuzi ko leta hari byinshi iba yakoze kugira ngo ibintu bijye mu buryo, ariko mureke kwiba abagenzi. Reka rero tubashimire, dusubikira ahangaha, natwe muduhe ibitekerezo hano muri comments, cyangwa se mutwandikire kuri email yacu, cyangwa se mutwandikire kuri telefone yacu iri kuri WhatsApp. Mugire umunsi mwiza.